n'ibi, remember last time we did this and we did that. sinshobora kukubabarira. It's hard to forgive you. Ibyo nabyo ni ibikomere ufite. Those- Iki ni igihe cyo kuzuka. This is the time to wake up and Iki ni igihe rise. cyawe cyo kwikunda. This is the time to love yourself. Praise God, brothers and sisters who are around the world. Welcome again to our program of this evening. Yesu ashimwe bene data, abadukurikiye mwese kuri uyu mugoroba aho muri hose, ikaze. It's really a pleasure to be with you again this Saturday. Ni umunezero kongera kubana namwe kuri uyu munsi wo kwa gatandatu. Today we are going to discuss a very important subject which touches the life of many people and which has really kept the minds of many people. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cy'ingenzi gikora ku mitima y'abantu benshi. Tugiye kuganira ku buryo umuntu ashobora gukira ibikomere bye byo mu gihe cyashize. Take much of your time. I want that we dive into the word of God of this night. Ntabwo nifuza ko natinda mu magambo cyane, reka tuhite twinjira mu ijambo ry'Imana kuri uyu mugoroba. Let me give the floor to our sister Fabi, who is going to share with us what the Lord has put in her heart. Mbere yo kugira ngo dutangire tuganire kuri ijambo ry'Imana, reka nongere musabe kandi nanone abanze ansengere, anshyire mu biganza by'Imana kugira ngo Imana ibane natwe kuri uyu mugoroba, hamwe n'abatwumva bose, kandi nawe wisengere, nawe dusengera aho uri hose kugira ngo umwuka w'Imana abane natwe muri uyu mwanya. Wherever you are, let's take a time before we start sharing the word of God. Let's take time and pray. Wherever you are, pray for yourself, and I'm going to pray for you as well, and pray for our speaker of today. Heavenly Father, we thank you this evening. This is again another good day that you have created so that we can rejoice in it, Lord. We thank you for this beautiful moment you give us to discuss, to share this word which was written to nourish our thoughts and our mind and our soul. Lord, come and strengthen your servant who is going to give us what you put in her heart, Lord. Bless her, we pray. Let the Holy Spirit use her. Let everything that she speaks comes from you, Lord. In the name of Jesus I pray. Amen. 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 Kuri uyu mugoroba Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo tuganire ukuntu umuntu ashobora gukira ibikomere byo mu gihe cyashize. In this evening, the Lord has put in my heart a subject entitled How to Heal from the Wounds of the Past. Ubu abantu benshi muri iki gihe mubona, ab'umwana, ab'umuntu mukuru, abukuze cyane, abushaje, abantu bose bafite ibikomere mu mitima byabo bitsindagiyemo. This time, anyone, whatever the age of the person, be it a child, an elderly person, old people, everyone has a wound. Hari igihe ushobora kureba umuntu aseka ukavuga ngo yanguriya ni amahoro, nta kibazo afite, cyangwa ari mu biro agenda mu modoka, cyangwa se ari akana gato ukavuga ngo no uriya nta kibazo afite, ikibazo ni njyewe nyine. You may see someone, a child who's there, or someone who's in his office with a very beautiful car, and when you look at the person you can say, oh, that person is so nice, that person has no problem, it's only me who has problems. Maze iminsi nsoma ku gitabo kivuga ku bikomere abantu tugendana. I was reading a book about the wounds that we carry. Nasomyemo amagambo y'ingenzi yamfashije, ari nayo yatumye uyu munsi numva nsabye Imana ngo inshoboze kubivuga nk'uko biri mu mutima wanjye, kandi nanjye byarankijije ndetse byakijije n'umuryango wanjye benshi muri bo. In that book I read how that after reading that book I really got a message that I want to share with you, and I'm praying that God helps me to give it to you as it is in my heart, because that word had healed me and it has healed many of members of my family.
muri icyo gitabo nasomye mbonamo ko ngo abantu bari addicted sinzi ukuntu narivuga mu kinyarwanda, ariko abantu bari addicted ku bikomere byabo kandi bumva bashaka kubikomeraho ntabirekure. In that book, I read that many people are addicted to holding to their wounds and they don't want even to release them, to let them go. Addiction ni ukuvuga ngo ikintu cyakugize imbata uragikunze, iyo utakibonye urara udasinziriye. Nicyo nasobanuraho kuri addiction. When we talk about addiction, it means that you love that thing, you want to entertain it, and you cannot even pass one day without really fellowshipping with that thing. Gishobora kuba ari kibi cyangwa ari cyiza. That thing can be good or bad. Akenshi mubona nk'abantu bamwe ibiyobyabwenge bavuga ngo uriya muntu yabaye addicted n'ibiyobyabwenge n'inzoga se, ni ukuvuga biba byaramwigaruriye byaramugize imbata. In many cases, we say addiction when people are addicted to substances, to alcohol, things like that. Muri iki gihe rero nureba koko kandi koko nukuri uzasanga abantu bafite ibintu byinshi by'ibikomere mu mitima yabo kandi ibyo bintu bumva kubirekura bigoye. In this time, in these days, many people have many wounds and it's hard for them even to let them go. Kandi ibyo bikomere byo mu mutima iyo umuntu abifite muri we aganira nabyo akavugana nabyo bikamubwira ati sha urabona ukuntu uyu yaguhemukiye, urabona ukuntu umugenzi waguhemukira, urabona icyo yagukoreye, kirya gihe yakoze ibi, kirya gihe akora ibindi, akora ibi n'ibi, uyu si umugabo ni ishyano, uyu si umugore, nubwo ukabigumamo gutyo ukajya wiganirira n'umubabaro wawe kandi ukumva kurekura biragoye. This is how the addiction on wounds works. You are there, you entertain your thoughts, you say that, oh, you know what, my husband is not a really good husband, he has wounded me, or my wife is a bad person, you see how she has wounded me, she doesn't even listen to me, and you don't even, you keep that kind of thought into you, and you don't even want to let them leave you. You talk into yourself all the time about how the person has wounded you. Akenshi niyo umuntu aganira kuri ibyo bikomere bye uzarebe nk'iri kumwe n'undi muntu w'inshuti yawe ukunze cyangwa se uri kuvuga ibikomere bisa n'ibyawe mukaganira, muri kuvuga ububi bw'abagabo se, muri kuvuga ububi bw'abagore se, muri kuvuga ku nshuti yanyu se ibakomeretsa. Iyo muri kuvuga ibyo akenshi mwumva muri comfortable, mwumva mumerewe neza, biryohera umutima kuvuga inkuru nk'izo zibabaje ku ruhande rumwe. And many times when you are discussing with your friends in your inner cycle, discussing about your wounds, you feel really comfortable. You feel like it's good to continue to talk about the person who wounded you. Ariko ku rundi ruhande nanone ni nko kuzura ibikomere byawe cyangwa se kuzura past yawe ipfuye igihe cyose igahora ari nzima. In other words, when you are doing that, it's like you are resurrecting your past which was dead and you make it again alive. Yeah, it's like to keep your wound alive. Nko gukomeza gutuma ibyo bikomere byawe bigomeza kunyenya amaraso, or to keep your past dead alive, cyangwa se gutuma ibihe byawe byashize kandi bibabaje bibi bigomeza kubaho nk'aho ari bizima nanone. So then to keep your dead wound or your dead past alive, it's like to invest your energy into negative past. Kandi nanone iyo ugomeje gufata ibyo bikomere byawe byo mu gihe cyashize ukagomeza nko kubitondeka mba ariko mbyita, ni nko gufata energy zawe zose ukazemvetsa ahantu hari negative ukabishyira mu mbaraga to mu biguca intege gusa.
hari ingaruka rero zikubaho iyo ufashe izo mbaraga zawe ukazishyira muri bya bindi biguca intege, uhora ureba ku bibi bye buri gihe, ku bibi by'umugabo, ku bibi by'umugore, ku bibi by'inshuti yawe yaguhemukiye. Izo mbaraga zawe ukazemvestisa muri ibyo biri negatifu byiwe, hari ingaruka zibikugiraho. There is also a negative impact when you take your energy in your thoughts, and you continue to think about how the person wounded you, how the person is not good towards you. There is some negative effects. Igihe cyose uzahora ubona ari mubi. Every day you will see that the person who wounded you is bad. Nakora n'ikiza ntuzakibona. Even if he does something good, you never see it. Kubera ko igihe cyose isi ihora ikwereka muri wowe ko washatse nabi, ko uwo muntu ari mubi, uhora ufite negative judgment, abari kumvuga, uhora umucira urubanza rubi. And the human nature, what the human nature does is to always sentence the person as the bad person, as really person who wounded you, who is not good towards you. Iyo uheze aho ngaho ukaguma ushyira imbaraga zawe ku byahise, kuri past yawe mbi, igihe cyose indi ngaruka ya kabiri nuko uhora ublaminga abantu. Another effect is that you blame people a lot when you put your energy in negative things. Uhora uvuga ngo kuba ntarageze kuri ikintu kubera we. All the time you say, I didn't reach there because of him or because of her. Kuba ntakoze ikintu kubera we. I didn't do this because of her. Kuba nakoze iki nukubera ko twagendanye nawe kandi niyo mpamvu bitagenze neza. I didn't do this because I worked with them, and that's why this happened. Igihe cyose ugahora umucira imanza, ugira guca imanza kwinshi mu mutima cyane. You always judge people. Ikindi kintu ingaruka ya gatatu mbi, ugira kwatura amagambo mabi, negative affirmation. Another thing which comes when you have those negative thoughts in you is that you have negative affirmation. Nukuvuga kuvuga amagambo mabi, igihe cyose uruvuga amagambo mabi. Yes. Iyindi ngaruka ya kane, utakaza amahoro yo mu bwina bw'umutima. Another thing is that you lose your peace, your inner peace. Utakaza amahoro yo mu mutima, nta byishimo ugira, nta munezero. And you never get happy. Kuko icyo ubona ni umubabaro gusa. Because all the time you see wounds, you feel unhappy. That's what you feel all the time. Reka mbere yo gukomeza dusoma amagambo ari muri Yohana 8:36. Let's first read John chapter 8 verse 36. Yohana 8:36 haranditse ngo, nuko umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Therefore, if the Son makes you free, you shall be free indeed. Amen. Ndiri jambo cyane. I like this word a lot. Kristo nakubatura uzabatuwe by'ukuri. If Christ sets you free, you will be free indeed. Ariko hano hari ikibazo noneho gikomeye. But you have a question here. None se abakiriye Kristo bose bafite aya mahoro? Everyone who received Jesus Christ, has he or she has all the peace. Abitwa ko basenga baba mu nzu y'Imana bafite aya mahoro koko? Those who pray, those who go to church, do they have this peace? Barekuye ibi bikomere? Have they really let go their wounds? Bamwe nibyo barayafite baranabirekuye, ariko abandi baracyastrugglinga, baracyarwana nabyo. Some have for sure have that peace. Others, they are still struggling. They don't have that peace you are talking about. Ntabwo ndi wa wundi nshaka guproclama iby'amahoro ngo nkubwire ngo nuba muri Yesu imigisha izaza, amahoro, ntuzongera kubabara, ntuzongera kurwara, ntuzongera kugira gute. No. I'm not this kind of person who will tell you
if you are in Jesus, you will never feel sick, you will be all the time happy. No, I don't say that. ikosa rimwe umuntu ashobora gukora no wavuga ngo ndi muri Yesu ubuzima ni bwiza nta bibazo bizazamo, there's no difficulties in my life, nta bibazo nzagira mu buzima bwanjye kuko ndi cyaremwe gishya, cyangwa se ngewe ndakora mu buryo bwose, nzabana neza n'umugabo wanjye, nzabana neza n'umugore wanjye, nta bibazo tuzigera tugira mu rugo rwacu. Uwo muntu yaba yibeshye cyane. Someone who will be lying to you is the person who will tell you, oh, you know what, I'm doing this, I do my best, I will never have any problem, I will always be joyful, I will not have any issue with my husband or with my wife. Ahubwo reka tusome iki ijambo ry'Imana ribivugaho iyo bimeze gutyo ku bantu b'Imana bigenda gute. Mu Bakorinto ba mbere ibice 10:13. But let's read what the word of God says. If such circumstances arise. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Iri jambo naryo ndarikunda. I like this word as well. Riravuga ngo mu Kinyarwanda riravuga ngo nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruti byo mushobora, ahubwo hamwe n'ikibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. No temptation has overtaken you except such as is common to men. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. Imana ishimwe ngo hamwe n'ikibagerageza, with that temptation, izabacira kanzu. God will create an escape point. Ntabwo ari akanzu ko kubikuraho. It's not an escape point to remove it. Ahubwo nukugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. That's for you to be able to bear it. Nukuvuga ngo muri ubu buzima, that means that in our lives hari abantu bagerwaho n'ibigeragezo. There are people who are tempted. Bamwe bakabasha kubyihanganira, abandi bakaba ntibabyihanganire na gato na zero, bikabica neza burundu. Some really get strong and be courageous, other could not even handle. No mama kamere muntu ibigeragezo babije ngo bitwishaze bikuryamishe bikwice pe burundu. In human nature, when you are tempted, the human nature tells you that you are down. Ariko ijambo ry'Imana nakubwira ngo hamwe n'ibikugerageza izajya igucira kanzu guha imbaraga zo kubasha kubyihanganira. But the Bible says, but with the temptation will also make the way of escape. Umuntu rero uzakubwira ngo gusenga cyane bizatuma udahura n'ibigeragezo cyangwa n'intambara, uwo ngo azaba kubeshya. Someone who will tell you that if you pray a lot and if you pray much, you will not be tempted, that person will be lying to you. Ndabyemera ko dufite imigisha muri Kristo, turayibona kandi tuzayibona pe. I accept that we have many blessings, and again, those blessings will get them for sure. Ariko dufitemo n'amakuba. But also we have troubles. Kandi ndagira ngo nkubwire hari ikintu tugomba gushyira mu mitwe yacu ko amakuba ntabwo atugeraho. Umuririmbyi yaremye ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ngo ari kwiteka mukiza muri byose. And I wish to tell you, as the word of God says, we have many troubles around you, but God make us escape from all of those. Hari amakuba rero, hari ubuzima ucamo bukagukomeretsa, bukagutera igikomere gikomeye mu mutima wawe, ibwina mu mutima hundi muntu wese atabasha kubona, ari wowe uhazi n'Imana gusa. You know by experience that many times you pass through a situation and you are wounded internally where no one can see, and you bear that wounds and no one can know it. Icyo gikomere rero, igihe cyose uhuye n'icyo gikomere ni nkaho kiba gicagaguye imbaraga zo gukomera kwawe. And when you carry that wound, what it does, it reduces the power
which sustain you. It's like every time we have a wounded, we lose the power of our energy. Igihe cyose dufite ibikomere muri twebwe dutakaza imbaraga zacu. So if you choose to keep connected with your wound, then you cannot move forward. Iyo rero ukomeje kwihambira kuri ibyo bikomere byawe, imbaraga zo kugenda ntiwazibona. Sometimes some people can choose to keep their wound inside of their hearts. Abantu bamwe bafata ibyo bikomere bakabishyiraho imashini bagakomeza bakabibika muri bo. It's like you are killing yourself. Iyo ukoze gutyo uba umeze nk'umuntu uri kwiyica. Let me give you an example. Reka mbaho urugero. Rimwe na rimwe uzasanga nk'umugore mu buriri arahindukira ntusinzira, urahindukira iburyo ibumoso kubera ko wabuze ibitotsi. No ku mugabo bishobora kuba gutyo kubera icyo yagukoreye wafashe ukazirikira mu mutima wawe. Many times, let me talk about that can happen for women and men. You go to bed and you miss sleep. You turn left and right, and you don't even find a sleep because the person you are sleeping with has made you mad or has done something wrong to you, and you still carry it in your heart. That's normal, right? Many times you turn around, left, right. You lose sleeping because of him or her. Kenshi na kenshi ujya ubura ibitotsi ukarya iburyo ukarya ibumoso ukabura uko wigira kubera ibyo yagukoreye. So what can you do then? Uri muri icyo gihe wabigenza ute? Because it's normal. Kubera ko ari ibintu bisanzwe bibaho. The secret is one. Hari ibanga rimwe kugira ngo byose ubashe kubivamo. To accept that situation as it is and to forgive. Icyambere ni ukwemera icyo kibazo kiba cyaje uko kimeze warangiza ukababarira. The problem here is to forgive. Ikibazo abantu tugira ni ukubabarira. It's easy to accept that situation, especially you judge him or her, you say he's bad, she's bad. Okay, you accept it. Okay, that's why you can't get asleep. Biroroshye kwemera ikibazo ko kiriho kuko uvuga uti yapemukiye ni umugome ndetse ukabura n'ibitotsi. Sometimes your mind wants to forgive but your heart wants to keep holding on your wounds. Kenshi na kenshi ibitekerezo byacu biratubwira ngo tubabarire ariko imitima yacu ikavuga ngo reka ikintu twakireka. Abantu benshi wowe nanjye turimo batinya kubabarira. Many people are fearful of forgiving. Kubera iki batinya kubabarira kandi bazi ko baramutse bababariye babona amahoro? Why do they fear to forgive when they know that when they forgive they can have peace? Ni impinduka baba batinya impinduka z'ubuzima avuga ngo nimubabarira ndaruzinga ubugabo bwanjye. They may say, for example, if I forgive her or him, I will lose my power, I lose my manhood. Yeah, ndatakaza icyubahiro cyanjye imbere ye. I lose my honor before her. Abantu bamwe baholdinga painful situation because they think that they can manage their future. Abantu benshi bajya bashaka kugumana ibyo bikomere byabo mu mitima yabo kuko bumva bavuga bati tuzahangana nabyo. Others think that it's only the one way they can stop other pain in the future. Abandi bakavuga bati nindamuka mubabariye nejo bundi azongera. None hakumva yuko kutamubabarira, guhora yibuka ibyo yamukoreye, guhora yibuka amakosa ye anayamwibutsa aricyo kizatuma tongera kuyakora. And what they do, it's reminding them of the time what they did, thinking that by doing that they will stop them from hurting them. Kandi bizo guhora wibuka ibikomere n'umubabaro baguteye mu gihe gishize ku ruhande rumwe bikubuza amahoro mu by'ukuri. Therefore, when you always remember your wounds, what it does, it make you lose the peace of your mind. Ukumva mu by'ukuri wamubabarira ariko ubundi ukumva oya. One side you think that you can forgive him or her, another side you say no. Hakaba n'igihe wumva wamubabarira ariko ukumva byarakunaniye. Sometimes even you think that you have to forgive the person but you feel
powerless. You can't do it. reka kugira ngo dukomeze no kuri iryo jambo ry'imbabazi dusome muri Matayo ibice 18 umurongo wa 21 kugeza kwa 22. To understand better this concept of forgiveness, let's read in Matthew chapter 18, verse 21 to 22. Nuko Petero aramwegera aramubaza ati databuja mwene data nangirira nabi nzamubabarira kangahe ngeze 7? Yesu aramusubiza ati sinkubwiye yuko ugeza 7 ahubwo yuko ugeza 77. Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Up to 7 times? Jesus said to him, I don't say to you up to 7 times, but up to 70 times 70. Niba hari ikintu gikomereye abantu muri iyi minsi nukubabarira no kwibagirwa. If there's something hard to people, is to forgive and forget. Kera umuntu yajyaga ndibuka nari ndi kuganira n'umuntu umwe wari ufite twaganiraga ku bintu by'ibikomere. I was discussing with one person about wounds. Kandi iyo abantu bahuje ibikomere baganira bumva bari kuruhuka. And many times when people who share the same emotional wounds are discussing, they feel good. Yeah, bumva bari comfortable. They feel very comfortable to discuss about their wounds. Noneho gusharing umubabaro biganatuma bikomeza kwigumira mu mitima bumva nta nicyo binatwaye no kubigumana. And when they discuss those kind of wounds, they feel like they can keep them. Nganira no muntu yarambwiye ngo urumva ngo muri memoire y'umuntu ngo nta gome irimo ngo isi bibi. And that person told me, you know what, in the mind of the person there is no eraser to delete everything, the bad stuff. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo utangarize muri uyu mwanya ko kubana kw'abashakanye kubana kw'inshuti n'abavandimwe hatabayeho imbabazi kandi imbabazi nyazo atari zazindi zo kumunwa nta n'ijuru rihari. But I want to tell you, in the relationship between couples and between friends and brothers, if there is no forgiveness, there is not even heaven. Abantu benshi rero baribaza ngo twababarira umuntu arankorera iki akabisubiramo ansaba imbabazi bisubiramo ubwo se nzageza ryari kumubabarira ngenda arambiwe. And sometimes we say this person sins against me or wounds me and he asks me forgiveness once, twice. I'm tired. Until when will I really forgive this person? Kubera kubika bya bikomere byo mu mitima no kutabireka ngo tubisohore bive muri twe. Because we have kept the wounds for a long time and we have never get rid of them. Niyo mpamvu bigenda bikaba tank nini hanyuma yaza kugusaba imbabazi ukamubwira ngo ubushize wakoze iki, umwaka ushize wakoze iki, ejo bundi wakoze iki, none ukoze iki, none ngo nkubabarire ndarambiwe. And because we have never get rid of that past stories, when the person comes to ask you forgiveness, you say, remember, yesterday you did this, last month you did this, last year you did this, you asked forgiveness, I forgave you, and now you come. Until when shall I forgive you? Ariko Yesu abwira Petero ngo uzababarire mugenzi wawe 77. But Jesus told Peter to forgive 70 times 7. Ubwo dukubye wabona ni nka 490. If you multiply, it's like 490. Yeah. Urumva mu byukuri cyari nk'ikigereranyo Yesu yashaka kuba sino kuvuga ngo ni ibyaha 490 urebye ibyaha umukorera cyangwa wagukorera byamaze kurenga 490 mu byukuri. Actually, it was not the real number 490 because when you see maybe the mistakes the person does to you or what you do against the person, there are many. Wibuke ko Yesu yavuze ngo donc kumana inshuro imwe yigereranye ni imyaka 1000. For God, take one time as
1,000 times. noneho uzababarire umugabo wawe cyangwa umugore wawe cyangwa inshuti yawe cyangwa umuvandimwe wawe igihe gihwanye n'imyaka 7,000. And forgive your friend, for your husband, your wife, times 1,000, 7,000. ubundi 7 ni umubare w'Imana wuzuye. And normally 7 means a whole number of God. ni ukuvuga ngo umubabarire kugeza igihe imbabazi zawe zizuzura. It means that forgive the person to the fullest of your forgiveness. Yeah. Ariko imbabazi zirabuze mu mitima yacu. But I can tell you there is no forgiveness in the heart of people. Niyo mpamvu ibikomere bitubabaza bikadusenya tukabaho turi nk'intumbi zigenda. That's why we always walk with them and they destroy us and walk like walking dead. Kandi ariko ibyo bikomere nkurikije n'ibyo twavuze ubushize suko biba atari ukuri. And I have to tell you, those wounds are real. Nukuri kandi biba bije bishaka kukuniga ngo bikwice. And they come to destroy you. Ibyo bikubabaza nukuri. And really your sufferings are real. Urahemukirwa n'umugabo wawe. It's true that your husband really mistreats you. Urahemukirwa n'umugore wawe. Your wife disappoint you. Inshuti n'abavandimwe baraguhemukiye. Your friends and your brothers have disappointed you. Abakwangabo abanzi babiroroshye waranababariye nta nicyo banakubwiye. Your enemies, you know them, you have already forgive them, you have put them aside. Ariko icyakugoye no kubabarira witwaga umwanzi wawe nako umukunzi wawe. But you have been struggling in forgiving the person who used to be your friend. Na Dawidi yaravuze ngo iyaba umwanzi wanjye nari kumubabara binyoroheye ariko noneho wampemukiye ni mwene data tubana mu nzimwe. David said the same thing. He said, the person who wounded me, who disappointed me, if that person was a foreign, it was easy to forgive the person. Unfortunately, he's a person in my home. Bivuga ngo biragoye kandi birakomeye gukomeretswa n'umuntu inshuti yawe mwegeranye ngo uhite ugira vuba vuba imbabazi zo kumubabarira. In other words, it's hard to forgive someone, your best friend. It's very hard to forgive when your best friend really disappoints you. Ariko se ko byabayeho ko bibaho tubyemerere bikomeze bitwice nubwo wahemukiwe n'inshuti yawe urakomeza uryamaho urakomeza ubirambararemo mpaka. But this is the question. That's true. The person has wounded you. Will you accept it to lay down in those wounds and stay there forever? None nicyo ushobora gukora rero. What can you do? Kugira ngo umutima wawe ukire umubabarire by'ukuri kandi ubeho mu mahoro. What can you do for you to forgive the person so that you can live in peace and the person also lives in peace? Ikintu cya mbere ugomba gukora ni uguhindura ibitekerezo byawe. So, I'm going to say this in English. You have to change your thoughts with moving from blame and practice forgiveness. Icyambere ugomba gukora ni uguhindura imitekerereze yawe ukava mu kintu cyo guca imanza aho gukiga ugatangira kwiga kubabarira. Icya kabiri, the second thing, uragomba kwikunda wowe ubwawe. You have to love yourself. Ntiwangize ubuzima bwawe kubera runaka wakuvuze nabi, kubera umugabo yakoze icyo atagombaga gukora, kubera atakurebye neza, kubera iki. Don't ruin your life because your husband did not take care of you, because he didn't look nicely to you. Don't ruin your life. Kwikunda kuzagutera kubabarira. If you love yourself, you will forgive. Ibanza wikunde wishakira amahoro yawe. First of all, look for peace of mind and by loving yourself. Ikindi cya gatatu, thirdly, ushyire mu mutwe wawe ko ibigeragezo byose uhura nabyo ibikubabaza unashobora kubona ko ari dutoya ariko kuri wowe ni binini.
banza ushyire mu mutwe wawe ko ibyo byose bikubabaza atari ibyo kukwica, ahubwo ari ibyo gutuma ukomera spirituellement, même moralement. Thirdly, remember that what the challenges that you are facing, for some people, it can appear as really very little. In that situation, then, consider them as the opportunity to get strong spiritually. Ijambo ry'Imana avuga ngo muba abagabo nyabagabo mwikomeze. The word of God says, be strong and be men. Ibyo byose mu by'ukuri bikuzaho bije ari nk'ibyo kukwica. And really, those things which are coming to you, those challenges that you are facing are coming to kill you. Ibyo byose bishaka gutuma usubira inyuma, utavansa ngo ujye imbere, nawe wagakwiye kubizereka yuko hari izindi mbaraga muri wowe kuri bwina mu mutima, ko hari izindi mbaraga ukabifacinga kandi ukanesha. You should tell those challenges and show them you have inner power and fight and be and conquer. Please stop spending a lot of time asking yourself why this happened, the reason why this happened and that happened. Ikindi cya kane, hagarika kwibaza ngo kuki byabaye. Buri gihe wibaza ngo kubera iki ngibi byabaye. Kubera iki byabaye. Stop regretting your life. Kandi uhagarike guhora wicuza ubuzima bwawe impamvu. Because everything happened in this earth happened for some reason. Kubera ko ikintu cyose kiba hano kuri iyi si kibaho kubera impamvu runaka. Many lessons we learn in this world look like painful, and they are, but in fact they are greatest blessing we cannot imagine. Hari ibintu byinshi duhora nabyo muri ubuzima tukabifata nkaho ari ibibazo, ariko mu by'ukuri wabyitegereza neza mu gihe kizaza ugasanga ahubwo ni igikomeye tubaye. Tuba tubona ari nk'ibyo kutwica no kudusenya. We see them as really things which come to destroy us. Kandi koko biranadusenya. It's true, when we face those challenges they destroy our lives. Ariko the choice it's up to you. Ariko no ugomba guhitamo. Ukavuga ngo ntabwo mbyemereye, ntabwo muri bugere ku ntego yanyu yo kunyica. I will not accept that you kill me. Ikibazo cyose kiza ya pain uzajya wumva mu mutima wawe, if really you feel that pain in your heart, kiza kikwereka kikubwira ngo swati no kukwereka yuko ntacyo uri cyo, either that pain tells you that you are nothing, hitukibwira ngo nzicyo ndicyo. Tell that wound that you know who you are. Hari kizari kikubwira kuri umuswa. There's something which tell you that you are really ignorant. Ujye hitukibwira yuko uri umunyabwenge kuko ufite ubwenge bw'Imana muri wowe. Tell that thing that you are really intelligent because you learned from God. Hari bizaza bikubwira ko nta nicyo uri cyo kuva muri past yawe harabaye habi ko na future yawe ari mbi. There are even some thoughts which will come telling you that you are useless because even in the past the same situation occurred to you. Kikakubwira ko na present yawe ubona uhagazemo uyu munsi dore nta nikigenda. And then shows you that even the present time does not mean anything to you. Ariko ujye ubibwira ngo uyu munsi ni bibi ariko ejo hanjye ni heza. Tell those things that my today is good, even my tomorrow is the best. Ejo hanjye ni heza kuko nzu uhafashe mu kiganza. My tomorrow is better because I know who holds the future for me. Imana ishimwe. May God bless you. Imana itwigishe kubabarira. May God teach us how to forgive. Iyo tubabariye bituma tugira amahoro ya nyayo yo mu mitima. When we forgive, we gain that peace of mind. Amahoro tugira si yandi abantu b'iki gihe nyine abantu turamenye vuga it's good, na amahoro yo kumunwa ariko mu mutima rusibana. Sometimes we say we are in peace, it's good, we are okay, but inside of us there is no peace at all. Na amahoro ugira aya mvuga iyo wababariye by'ukuri ugira amahoro yandi adatangwa n'isi. When you have really forgiven someone, you gain peace
that cannot be given by the world. ugira amahoro yayandi undi wese atakumva bakaba banatekereza ngo uri kwigirisha. You gain peace to the point that people say that you are somehow you are joking or you are fainting, if I can say. Ayo mahoro tugiye kuyasoma muri Yohana ibice 16 umurongo wa 33. We're going to read that peace in John chapter 16 verse 33. John 16 verse 33. Reka nsome nawe araza gusoma mu Cyongereza. Haranditse ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri jye, mu isi mugira umubabaro, ariko nimuhumure nanesheje isi. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Amen. Imana ishimwe. Hano Yesu yari ari gusezera ku ntumwa azazibwira umubabaro agiye kugira, anazibwira ko ari buze gukubitwa zigatatana zose umwe akajya ukundukwe. Here this passage talks about Jesus when he was telling goodbye to his disciples, telling them that he was about to suffer and they were about to scatter. Arangije arababwira ati ibyo mbibabwire ngo mugire amahoro, nibiza kubatungura mumenye ngo nabibabwiye mube amahoro muri ibyo bigeragezo. It's like he was telling them, if you see me in those situations, don't really feel fearful. Be in peace, because I tell this in advance to you. Niyo mpamvu nanjye natangiye nkubwira ngo umuntu ushobora kwibwira ngo azaba mu buzima butagira ibibazo bwuzuye amahoro n'umunezero hano mu isi, uwaba yibeshye n'ukuri kuba kutari muri we. That's why at the beginning I told you that the person who will say that he will live in peaceful situation without any trouble, that person will be lying to you or to himself. Ariko muri ibyo byose bikubuza amahoro, hari amahoro ya Yesu tugendana inner heart, ibwina mu mutima abisi batazi, ukabaho unezerewe nubwo hari ibigusurroundinze byagakwiye kukubabaza. But there is a peace that we have in Jesus Christ, a peace which is not the normal one, a peace of inner heart that surpass what other people see. Ayo mahoro nta muntu ugiyabona adafite imbabazi muri we. You cannot have that peace without forgiving. Iyo wamaze kugira ayo mahoro muri wowe kizabikubwira. When you have that peace, you will see these things happening to you. You will be able to enjoy each moment. Uzanezererwa ibihe byose urimo. You will not make interpretation to others. Ikindi ntabwo uzongera kwiri gucira abantu imanza z'ibikorwa bagukorera. You want to be worry of the circumstances. Kandi ikindi ntuzaterwa ubwoba ngo uhangayikishwe n'ibiri kukubaho. You will love and accept love from others. Ikindi uzakunda nurangiza kandi wemere ko n'abantu bagukunda. Umuntu wakomeretse wagize ibikomere byinshi mu mutima, the person who has been wounded, yarangiza akananirwa no kubabarira, and the person have never forgiven, akananirwa kurekura ibikomere bye, and she failed to abandon, to get rid of his wounds. Iyo umubwiye ngo ndagukunda, when you tell the person I love you, yumva ari ukubeshya. That person feels that you are joking. Kuko ibyo bikomere byamumazemo gukunda. Because those wounds have taken love in her heart. Iyo umubwiye amagambo meza, when you tell the person beautiful words, yumva ko ari uburyarya. He thinks that you are really tricking him or her. Ariko ikiza cy'imbabazi, but the good thing about forgiveness, no kureka past iri negative ikagenda ikava mu buzima bwawe, and to let go the past, the bad past of you, bigutera gukunda abantu, you love people, kandi bikagutera kwakira n'urukundo rubavuyemo, and you accept love from them.
ubu umuntu nyamuntu, and you become a real person. urakunda ukanakundwa, You love and you accept the love. urababarira ukanababarirwa. You forgive and you get forgiven. Ariko iyo tugifite ibikomere byinshi mu mitima yacu But when we have wounds in our hearts kandi tukanga kubirekura, and when we refuse to forgive, ntabwo ibi byose bituzaho. all of those things do not happen to us. Tubona ubuzima ari bubi, We see life as tough. duhora dufite guca imanza za buri munsi. Always we judge others. Nta kintu cyiza ushobora kubona mu mugabo wawe cyangwa mu mugore You wawe. never see a good thing in your husband or your wife. Igihe cyose uravuga ngo ngo ubwo ambwiye gutya ngo yarashatse kuvuga gutya. All the time we say, because he says this, it means that. Ubwo yatinze ntakeneye no kuza mu rugo ngo atwegere abane natwe hakiri kare. Because he is now late because he doesn't want to come home early to be with us. Iyo agize ingorane agasangira na bagenzi be, And sometimes if we go out and eat with his friends, ab'umugore ab'umugabo, be it a woman or a man, agera mu rugo yaba ibyacu se wari ukeneye kwisangirira na ba runaka. and when he arrives home, you say, do you care about our food? You like your friends more than us. Ayo ni amagambo y'ibikomere. Those are the words of wounds. Wowe ubana n'umuntu ugifite ibikomere mu mutima rero, You who live with the person who has been wounded, mufashe gukira. help the person to be healed. Kandi niba mwese mukibana n'ibikomere, And if both of you live with wounds, nimwicare hasi mu biganireho sit down and discuss. nk'umugore n'umugabo, As a husband and wife, mufashanye. help each other. Kandi nanone niba ubona mugenzi wawe we yaramaze kuba comme mort vivant, And if you see that your friend or your partner is like walking dead, wowe haguruka uzuke. you stand up and be alive. Iki ni igihe cyo kuzuka. This is the time to wake up and Iki ni igihe rise. cyawe cyo kwikunda. This is the time to love Fata yourself. igihe cya mbere wikunde, wiyinjire muri wowe wikunde. Take time to go inner you and love yourself. Nurangiza wikoremo. And then walk inside you. Hanyuma usohore bya bijunk byose birimo ya myanda yose, bya bindi byakubabaje. And get rid of those wounds, those disappointments. Bikorere wowe ku bwawe. So do it for yourself. Numara kubikora, And after doing that, uzakiza n'abandi. you will heal others. Ibi nkubwira All of this that I'm telling you ni ibintu biri kumbaho muri iyi minsi. are things which are happening to me Mu buzima bwanjye ndetse no mu bw'umutware wanjye. in my life and in the life of my husband. Tumaze kuganira kuri ibi bintu, When we discussed about these, twasanze igihe kinini twarabayeho mu bikomere, we found that we have lived in wounds in the, noneho tugafata ibintu bizadukomerekeje tukabibika mu cyumba kimwe cyo mu mutima, and we're taking our wounds and we keep them in our hearts, tugashyira muri icyo cyumba tugafunga, and we put in a room and we close, hanyuma tukagenda. and we go out, Umuntu akumva ngo ni amahoro, and you go there thinking that you are okay, ariko hari ibintu byagukomerekeje bikingiranyemo ahantu. but you carry some stuff in your room there somewhere. Noneho icyo wakoze, icyo umuntu akora ni ukwiga kubana nabyo, And what you do is to learn how to live with your wounds. kandi ukumva ko ari amahoro. And you feel that's fine. Ariko iyo akantu kabikozeho gato, And when small thing touches there, niyo mpamvu bihita bivumbuka. that's why you see them rising. Ugatangira ugacyurira umugabo, And you come and you remind the person Ugacyurira the things of umugore the past. wawe. You tell your wife about things of the past. ubushize wakoze ibi n'ibi. Remember last time we did this and we did that. Sinshobora kukubabarira. It's hard to forgive you. Ibyo nabyo ni ibikomere ufite. Those are wounds, my friend. Imana idufashe cyane. May God forgive you. Ariko Imana yacu But our God ishobora kudukiza. can heal us. Irakiza. God can heal us. Ariko But ubifitemo uruhare. you have a role to play. Ubifitemo uruhare rwo kwemerera Imana ikagukiza. You have a role to accept that God can heal you. Imana ntabwo ijya ifata umuntu by force. God never takes the person by force. Ntabwo ijya ifata umuntu ku mbaraga ngo ngwino ndagomba kugukuramo ibi, ndagomba kugukuramo ibi. God never come and tell you, come, I have to remove all those stuff in you. Gira uruhare rwo kurekura ibyo bintu bigukomerekeje umutima. Take a responsibility of releasing. Ndabizi ufite ubwoba bwo kubirekura. I know that you are afraid of releasing them. Urumva ko nubirekura
ejo hazaza azongera akagukorera nkabyo. I know that you think that if you release them tomorrow or after tomorrow, he will do the same thing. Urumva ko nubirekura You think that urabaye umunyantege nke. you will be weak. Ariko icyo ni ikinyoma. But that's a lie. Ni ikinyoma. That's a lie. Birekure. Let it go. Birekure. Let it go. Hanyuma ubona amahoro ugira mu mutima. And you will find peace in your heart. Uragubwa neza. You will be peaceful. Uragira ubuzima utigeze ubaho mu gihe cyashize. You will have a peace that you have never had before. Kuko iyo ubirekuye kandi ukababarira. Because when you release and you forgive, neje akongera akakigukorera, and he does the same thing tomorrow, muri we hari icyo waremyemo, hari intwari ikomeye waremyemo yo kuvuga ngo nta na kimwe uzankoraho. already you have created something in you which says you will never do anything against me. Kuvuga ngo wagikomerewe, genda, ntabwo nzongera kukwemera kubabaza umutima wanjye. You will tell the wounds or the challenge, no. Ukavuga uyu nawe impamvu mbabaje buri yarakomeretse. And you will say probably he's wounding me or she's wounding me because also she's wounded. Kuko umutima ukomeretse nawe urakomeretsa burya. Because a wounded heart hurts. Ariko ufashe gukira. But help that hurt to be healed. Ifashe, saba Imana igufashe gukira ariko nawe uyifashe kugukiza. Ask God to forgive, to help you to heal, but also accept to be healed. Ya kubera yuko ntabwo izigera gushyira imbaraga. Because God will never force you to be. Cyakorera kwinginga. But he always asks you. Kubw'umwana wayo Yesu Kristo yatanze. Through his son Jesus Christ. Kuko ishaka kukubakira urwo rugo rwawe. Because he wants to build your home. Rukongera rukabamwe amahoro. So that you can have a peace. Ariko irashaka guhera muri wowe. But God wants to start from you. Fata decision yo gukira wenyine rero ku giti cyawe. Take a decision of getting healed, you yourself. Kuko ubushize twarabazaga ngo hagati y'umugore n'umugabo ninde ugomba kubanza. Because last time we said between man and woman who has to start first. Ninde ugomba kubanza kubaha cyangwa gukunda. Who has to start to obey or to love. Iyo umuntu adafite ibikomere byo mu mutima, when you don't have wounds in your heart, icyo kibazo ntushobora kukibaza. You don't even ask that question. Ibintu byose bi flowinga nk'amazi. Bless you. Imana ibahe umugisha. See you next time. Everything flows well like water. Ukora ibintu nta uguhata. You do things without being pushed. Ukora ibintu wumva ari wowe ubyikorera. You do things as if you do it for yourself. Nubwo yakubabaza, even if he can wound you, uravuga iti iki cyamara cyo kumbabaza nicyo kunyigisha. You say that this is a lesson for me. Si cyo kunyica. This is not to kill me, is to teach me. Gukira kwawe rero, so your healing, niko kuzamufasha gukira nawe. That will help him to be healed. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Nahangaha tugarukiye. We stop here. Reka dusenge Imana kugira ngo umuntu wese ufite ibikomere mu mutima kuri uyu mugoroba, Uwiteka musange amutabare abikoreho. So that whoever has the wounds in the heart may be touched by Lord tonight. Data wa twese uri mu ijuru, Heavenly Father, turasenze muri uyu mwanya. I pray at this moment. Dusengeye ababene data bafite imitima ikomeretse. I pray for everyone who has a wounded heart. Babitse ibikomere byinshi mu mitima yabo igihe kirekire. These people have kept their wounds in their heart. Ariko kandi bananiwe uburyo babikira. And they don't even know how they can. Bazi n'uburyo babisohoramo. They don't even know how. Kuko nta n'uwo baranabibwira. Because they have kept them as a secret. Nta n'uranabikoraho. And no one has ever touched them. Ariko biratonyanga amaraso nk'ibyabaye ejo. But they are still wounding, they are still bleeding like they happened yesterday. Dusengeye uyu mama n'uyu mupapa bafite ibibazo. I pray for this woman and this husband. Dusengeye umukobwa n'uyu musore bafite ibibazo mu mitima yabo. I pray for this gentleman and this Mwami Yesu batabare. Lord help them. Mwana w'Imana bagirire neza. Lord help them with prayer. Ibikomerekeje imitima y'abantu ni byinshi. There are many wounds. Hari ibiri mu ngo. There are wounds in the family. Hari ibyo bahora bibuka umunsi ku munsi. Many people remember about their wounds all the time.
ukiza abagore bakomeretse mana Lord, heal women who ukiza are abagabo suffering. bakomeretse Lord, heal men who akenshi are wounded. ababyeyi bakomeretsa n'abana babo Many times women, parents who are wound their children. ubatabare mana Lord, forgive them. Have mercy on akenshi them. iyo bakomerekeye mu ngo zabo bakomeretsa n'abo bakorana mana Most of the time when people are wounded in their home, they wound their colleagues. hari at abantu work. benshi bakomerekeye mu tuzi bakora There are people who have been wounded in their abo bose workplace. turabasengeye mana Lord, I pray for ngo them. bahe imbaraga zo kwihangana Give them strength. bahe imbaraga zo kunesha Give them strength to win, Lord. mu izina ryawe yesu In the name kirisito of Jesus. amen Amen. God bless you. imana ibahe umugisha I hope and I believe that you enjoyed this message. ndatekereza ndashidikanya yuko mwanejejwe n'ubu butumwa bw'uyu mugoroba Please subscribe to our channel on Facebook and on YouTube. uze gusubscribinga kuri channel yacu kuri YouTube uraza kuyibonaho And also share this message. kandi niba iyi message igufashije uyigeze no ku bandi kuko abafite ibikomere ari benshi This is a real life that you are talking about. ibi byari ubuzima busanzwe twavugagaho And when you are healed, the world will be healed as well. kandi nukira isi yose izakira God